Dore ko yatinzera, nkaba ndi kumva inzara itangiye kumbaga. Ngo biragenda gute? Umugore arananiye tu. Igihe nagambiye, igihe nagambiye, igihe nagambiye ha. Ariko uyu munsi muraba murumva akaraba akanje nawe ngomeze nisomere igitabo. Ikisibi ibiganza kiri kubijana. Niriwe wenyirije inzara, naga amafaranga go nagutuna. None se amafaranga wari nasanze, sinzi ukuntu byagenze, wambwiye ngo Kandi wa mugore we, wa mugore we, wa mugore we, wa mugore we. Na bya birayi twahinze byararumbye. Wa mugore we. Ngo bigende bite? Ibyawe ndabyigaho, ndaza kubimenya vuba. Oya, nanjye ntabwo ari njyewe. Ahantu wiriwe debanishwe n'inzara, niriwe ndegerereje kuri ugu muryango, ndagwe gatanga kiraruhombeje. None kiri kuza kiri rwa ruganda rwakoraga benyi, si wowe ruhombe, si weho. Ah, Ye, none kiri kuza kiri narahombeje kumbwira, kiri kuza kiri kumbwira ngo niriwe n'ibyo nagitumye kitabizanye. Reka ngwihore, ndi kubona sinzi ibyo urimo. Ntibishoboka, ntibishoboka. Ndamwica, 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 nta bindi, ndamwica. Wampigamira gashi. Uri gupfika, dore uyu mugore umuha ku nkoni uko bwije uko bukeye, n'inkoni, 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 n'inkoni. Uyu mugore wamuzanye yaka yaka n'icuka icaka hano hose bamuzi. Uzi ibintu amaze kumpamya? Wasanga igatanga yararuhombeje neza. Reka, reka. Barundi rukoraga benyi rwagiye hasi. Ariko rero n'uyu mugore wamuzanye asa n'icuka icuka icaka, dore. Wareka nkamwereka. Ubu ngubu wamubariza muri parike, reba isura. Reka mwereke, amaze kumpombya. Ariko rero Umva nkubwire rero Gashumba, nta bindi, uyu mugore ndamwirukanye, simusanga aha. Oya, mu mwamba bariya bo. Namwirukanye. Urandebera ingegera ituma ndikubitira umugore sha, urampemukiye. Nabigenza ute? None se wa munsi abiri imbabazi. Nanjye kunyita ingegera. Oya, none se namvuyemo, wa munsi abiri imbabazi, wenda karakumva. Gasumba. Yo. Bimeze bite? Fresh man. Amakuru se? Wapi, nta kuntu imeze. Ariko muzi gupfobya abantu. Ni wowe ukorera uriya mumama, uriya mumama ufite ibifaranga bingana kuriya, ukaba wambaye gutya? Mva mama wese, bose ndamwirukanye. Ngo iki? Bose aramwirukanye man, yari igendeye iwabo. Yewe, ngo murabe ibigogi, yewe, ngo murabe ibigogi. Gute se? Ndebera aya makuru nawe urebera. Ubu uherutse kuba kumva amakuru ya MTN? MTN imaze guhemba miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Uriya mabuja wawe niwe uyafite ubu ngubu mu biganza. Barakobesha. Yewe gicucu, wallahi fata ugende wumvishe ma boss wawe ubyumve. Yewe, reba nawe irebere, kumbe niyo mpamvu musigaye mumeze gutya. Yewe, dore aya masengeri, kiriya gipangu. Ahantu hose. Cya Ahantu etaje. hose niwe bari kugamba. Miliyoni 30 z'amanyarwanda n'igipangu kitarimo. Muri yora cash ndagasa. Uzi imodoka agendamo? Ye, boss wawe si bwo bunomeze ute wallahi? Yemwe ari gususumira, dore mvuye kumuzanira utuzi two guteka agakoma. Muri nyatsi, muri nyatsi, ngiye Tuje kumureba, tuje ngiye kumureba. gusaba akazi kwa mabuja wawe. Ndi kuja kuri iki kwa boss wawe. Tuje Mbabarira, ngiye kwa mabuja wawe gusaba. Ariko kiriya kijama tukajana kushobora gusanga byajya. We Gashuma! Yo. Reka tujane man, rinde tumanukane. Singibi biri kuri YouTube hose, amafaranga Niyo. Aho tugenda mvuga na boss wawe. 30 z'amanyarwanda n'igipangu n'imodoka. Na uzi imodoka agendamo? Ahubwo ndatajya kumukorera n'ukuri. Nanjye mbwira izindi ngo mumfashemo ngomba kuvuga. Tumurebe boss, tumurebe. Ariko shaka shuma wakindu kuko kuzana amazi guherayo ngo gushaka gutega. Umva, reka ngubyire rero, reka ngubyire. Mbyiki se kandi ko nawe Dore nawe ngo reba amagambo adashiraga ivuga. Patron, nanjye kwirebera atanjewe ariko wazuru bosi wawe. Bose nyabake ko yirukanye umugore, none umugore akaba ari kugenda mu mamodoka yakoze ama etaje. Umva rata bosi, nje ikintu kinzanye hano, uranzi nanjye nakoraga mu kiriya gipangu ca haruguru. Uyu nguyu namwirukanye, nanjye wamba akazi ngakora. Icyari kinzanye, madamu wawe niwe nanjye kukubwira. Iki se kandi ko Wahoze ari madamu we uyu si? Wahoze ari madamu wawe. Iki ko Wahoze ari madamu wawe. Ubu ngubu MTN yagiye imukubita miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Muri yora cash. Muri yora cash. Uretse nacavuga ariko utari Yes. Ereshaka gashoma sigana naracira naramukoreshaga nkamuhembera. Ndacyakubwira tu. Ndi kumva rata mwana wanjye. Imodoka agendamo itariho, n'igipangu abamo kitarimo, cya gipangu tuzi cyuzuye hariya. Ibyo nguvuze ngo nangahe? Miliyoni 30 z'amafaranga y'u Rwanda. Aye, nabo umupfu nabo mu Niba utazi, nushaka uje mbakujyane kuri icyo gipangu. Ni kiriya gipangu kinini turi kubona hariya hirya. Ngo sha. Kukase. Njyanayo, njyanayo. Hirya kwa Gacono, kwa Gacono. Uzamba akazi, uzamba akazi. Ntugire ikibazo shango nja. Tugende. Tugende, tugende, tugende. Ndabika, ndamanza ubike dore iki. Dodoye, dodoye, abandi bafite. Murajya neza kwa mama, ahubwo ugenda witonze. Reba, dore ni hano, dore ni igipangu. Noneho iyi ni inzu gusa utari wareba imodoka turi muri parikingi. Ngwino Wazaga kwereka imbere harimo pisine. Reba, reba, reba bamwe. Wewe. Iwanyu hari umuriro, reba, reba umuriro. Ngaraba umukire. Yewe. Amukire nyine. Yewe, yewe mabuzo, yewe mugore wawe ngaraba umukire agiye kugukiza utadusize ngo tujye kumureba. Ndebere inzu, ndebere. Yego, umugore wanjye ngaraba umukire agiye kugukiza utadusize. Amwirukanye. Wankuye ku maco wa muhungu. Ariko None se bose ninde ugiye gukomanga? Komanga sha, n'ubundi njenda nakomanga yahita araza ari kunyambira. Reka ngo manga rero kwemera rwose. Aranyambira, ntugire ikibazo sha. Yemwe. Murabahe? Chérie, ntabwo unyibuka? Egera utanyandutse, egera, egera utanyandutse. Wowe si urubahe?